Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushimiye Imana muri iki gitondo n'ubundi Imana yatugiriye n'ineza y'Imana. Oh, reka dushime Imana ko yaturinze, reka dushime Imana ko yakurinze, reka dushime Imana ko yarinze umuryango wawe, reka dushime Imana ko ikomeje kuturinda. Turi kugera mu isoza ry'umwaka, ariko Imana yabanye nawe, Imana yakurinze, n'ishimwe rikomeye. Hari isengesho tugiye gusenga muri iki gitondo kugira ngo Imana ikomeze ibane nawe, Imana ikomeze ikwigaragarize, Imana ikomeze ibe mu buzima bwawe. Reka mbabwire, kuba yarakurinze ntabwo ari uruhare rwawe, kuba yarakurinze ntabwo ari amafaranga yawe, kuba yarakurinze si uko ufite imiryango ikomeye, ahubwo ni ubuntu bw'Imana bwonyine gusa, n'imbabazi z'Imana, ni ubuntu bw'Imana. Haleluya, haleluya. Oh, ongera ushime Imana, uvuge ineza y'Imana, ongera uvuge kugira neza kw'Imana. Haleluya. Kuba ukiri mu kazi ntabwo ari uko ukomeye, ntabwo ari uko hari icyo urusha abandi, ahubwo ni imbabazi z'Imana. Reka nkubwire, kuba turiho ni imbabazi z'Imana, kuba ugenda bikemera, kuba uvuga bikemera, kuba ukora ibintu byose ukabona birakunze ni imbabazi z'Imana. Ongera ushime Imana, ongera uvuge ineza y'Imana. Haleluya. Reka dusome igitabo cya Zaburi 86. Haravuga ngo Uwiteka ntegera ugutwi unsubirize, unsubirize kuko ndi umunyamubabaro n'umukene. Rindira umutima wanjye kuko ndi umukunzi wawe. Mana yanjye kiza umugaragu wawe ukwiringiye. Mwami umbabarira, mbabarira kuko ari wowe ntakira umunsi ukira. Wishimishiriza umutima w'umugaragu wawe kuko ari wowe Mwami unshurira umutima. Kuko 5, kuko wowe Mwami uri mwiza, witeguye kubabarira kandi wuzuye imbabazi, wuzuye imbabazi kuba kwambaza bose. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana, iri ni isengesho Dawidi yasenze, aravuga ngo Uwiteka negera ugutwi kwanjye unsubize. Imana igutegere ugutwi kwawe, yumve ibyo uyibwira, yumve ibyo uyisaba. Haleluya. Yumve ibyo uriho uyibwira, yumve ibyo uriho uyitakira, yumve ibyo uriho uyibwira ku bibazo by'abana bawe, ku bibazo by'urugo rwawe. Imana igutegere ugutwi ikumve. Imana ishimwe. Ngo Dawidi arasenga aravuga ngo Uwiteka we, ngo ntegere ugutwi kwanjye ngo unsubize. Imana ishimwe. Uyu mwaka utarasoza Imana igusubize. Hari ibyo wayibwiye, ubone ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Ngo rindira umutima wanjye kuko ngo ndi umukunzi wawe. Umva iryo sengesho. Ariko iyo umuntu ari gusaba, iyo umuntu ari kwinginga Imana, ayibwirana n'umutima mwiza, ntabwo ayirakarira, ntabwo ayibwira nabi ngo Mana ngo nutankore ibi ngo nanjye ndabivamo. No, ahubwo Dawidi ariho asenga Imana, ariho ayibwira, yavuga ngo rindira umutima wawe. Umutima ni ikintu gishukana, umutima ni umutima ukubwira ngo ese kore bikugira gutya. Ariko ngo Dawidi ariho asenga Imana, yaravuze ngo Mwami wanjye umbabarire. Arabanza asaba imbabazi, arabanza aricuza, arabanza mbese ahagarara imbere y'Imana atunganye. Ese wowe yiriho usaba, urabanza ugasaba imbabazi, urabanza ukayinginga, urabanza ukayibwira ngo se Mana mbabarira nakoze ibi n'ibi. Ariko Dawidi ariho asenga Imana avuga ngo Uwiteka Mwami wanjye ngo umbabarire, ngo kuko ari wowe ngo ntakira umunsi ukira. Ese wowe yiri gutaka, utakira nde? Aho ntutakira abantu, aho ntubwira abantu bakakumvira ubusa. Ariko Dawidi aravuga ngo ni wowe ntakira ngo umunsi ukira. Haleluya, haleluya. Reka nkubwire, takira Uwiteka, yibwire. Haleluya, kuko irakumva, iragusubiza. Dawidi ngo ngo arasenga, ageze ku murongo wa 5 aravuga ngo kuko umwami wanjye ari mwiza, ngo yiteguye ngo kumbabarira. Imana ishimwe, ngo kandi ngo yuzuye imbabazi, ngo kubw'ubugwaneza. Haleluya. Imana ishimwe, Uwiteka yuzuye imbabazi, Imana yuzuye imbabazi. Reka nkubwire, ibyo wakora byose, ibyo wanyuramo byose, Uwiteka Imana yacu yuzuye imbabazi. Reka dushime Imana, reka dusenge Imana, kuko Imana ni nziza. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ku bwa mwene data, utubwiye ko wuzuye imbabazi n'ubuntu bwinshi, utubwiye ko ariwo twatekera ngo umunsi ukira, utubwiye yuko haleluya ngo kuko ari wowe ngo ntakira umunsi ukira, ni wowe mbabazi zacu, ni wowe buntu bwacu. Gira neza uyu mwene data, gira neza uyu mumama. Haleluya. Tubonye nta wundi twatakira, tubonye nta wundi twabwira ibyacu, tubonye nta wundi twatakira umunsi ukira uretse wowe Mana. Haleluya. Uyu mugabo mugirire neza, uyu mumama mugirire neza. Haleluya. Iri ni isengesho dusenze muri iki gitondo, iri ni isengesho uyu mumama asenze. Urakoze kugiye kutugirira neza, imbabazi zawe. Amen.